Ndaje rwema rw'abahizi, ruganzo rw'inganzo, niko nabyirutse ndikuraza. Intego yanjye niyo gushishikariza urubyiruko kwiyubakira u Rwanda twifuza binyuze mu kwirinda ibishuko. Rubyiruko bana turiho none, ko ducikira iby'amahanga tugaha akato umuco w'iwacu, turabaye tukajya hehe nyabusa? Mwakibutse ko isi yacu yameze amenyo kandi ikaba isahura idasubiza. Umukobwa mwe, dore iyi si ya none ni isaka igutereza uwagushishira, ejo ugashiduka bagushishuye nk'isha y'ishashi y'umushishi yashatse igasiga ijosi ku iriba. Ijya byo kugenda nk'imitavu, usa n'usimbura ukiramende, abagabo n'abasore baguhimbiraho imyato ngo uri mutijima w'urukundo n'umutako w'urutaresha, barebe yera n'amataka atembaho amaribori, maze ukibagirwa icy'ingenzi. Kandi disi ubwiza bw'icyo kibero ntibukibuza kuba nshuti yanjye, ibyo ntibyakwiye kuba bigushoboka. Musore mwiza, nawe urasumbirijwe, dore ba sugar bagushushanya bagushyigikira mu mafuti. Intego yabo nta yindi, ni ukugushora mu marari yabo. Bashihure, ubamaganire kure, ubabwire bajye bishima aho bishikiye. Maze ibyo bishuko byose nituba tumaze kubyirinda, tuzajya mu mashirahamwe, twibumbire mu makoperative, maze imirimo ibyara inyungu yiyongere. Ngayo nguko rero, ngiyi intero mbatuye. Ntabwo nsoje, ndacayutse. Ingangare itari ingare, umusizi w'umusinzi wita ibitaha rutega iwacu ni mu nganzo ashakisha.